Muraho tugiye kuganira ku idasanzwe kwisa umusaza wahagaritse Espagne mu 1990 yose rukabura gice. Tariki ya 15 Kamena umwaka wa 2026 muri stade ya Atlanta muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika hari hateraniye imbaga y'abafana umupira w'amaguru baturutse impande zose z'isi baje kwihera ijisho umukino utegerejwe cyane hagati ya Espagne imwe mu makipe akomeye kandi akunzwe ku isi ndetse na Cape Verde igihugu gito cyo mu birwa bya Atlantique cyari kigeze kugambira amateka yacyo mu gikombe cy'isi. Ku ruhande rumwe hari Espagne yari ifite abakinnyi bafite agaciro ka za miliyoni nyinshi z'amayero barimo Pedri, Menya, Rodri na bagenzi be. Ikipe yari yarigaruriye imitima ya benshi kubera amateka y'abakinnyi bayo bakomeye ndetse no gukomera kw'ikipe ubwayo yatwaye igikombe cy'isi ndetse na za Euro ku mugabane w'Uburayi. Ku rundi ruhande hari Cape Verde igihugu gifite abaturage batarenze 600,000, igihugu benshi batekereza ko cyari cyaje gusa kwishimira kugera muri irushanwa rikomeye kurusha uko cyari cyaje guhangana n'ibihangange by'umupira w'amaguru. Mbere y'uko umukino utangira, abasesenguzi benshi ndetse n'abakurikiranira hafi ruhago bari bamaze gutangaza ko Espagne ishobora gutsinda uyu mukino bitayigoye na gato. Hari abavuze ko Cape Verde ishobora kuza kurya uruganda rw'ibitego, abandi bakemeza ko uburambe n'ubushobozi bwa Espagne bidashobora kugereranywa n'iby'iki gihugu gito cyo muri Afurika. Ariko hagati muri ibyo byose hari umuntu umwe ufite indi nzozi, indi gahunda ndetse n'icyizere kitari gisanzwe. Uwo muntu yari umuzamu w'imyaka 40 witwa Vozinha. Mu minota 90 yakurikiyeho isi yose yatangiye kumenya uwo mugabo wari usanzwe utazwi cyane hanze ya Afurika. Yakoze ibitangaza imbere y'abakinnyi bakomeye ba Espagne, ahagarika amashoti ya Ferran Torres, ahagarika Pedri, ahagarika Aymeric Laporte ndetse ahinduka urukuta rwari rwahagaze hagati ya Espagne n'intsinzi. Buri mupira yakuragamo yarushagaho gutangaza abafana, abanyamakuru ndetse n'abasesenguzi bari bakurikiye uwo mukino. Igihe umusifuzi avuga ko umukino urangiye ari ubusa ku busa, amaso ya Vozinha yuzuye amarira. Ntago ayo marira yari ibyishimo gusa byo kubona ikipe ye ibonye inota rikomeye, ntabwo yari amarira yatewe no kuba yabaye umukinnyi w'umukino, ahubwo yari amarira y'urwibutso, amarira y'urukundo n'ishimwe ku bantu bari baragize uruhare rukomeye mu buzima bwe. Sekuru na nyirakuru bamurize kuva akiri umwana muto, ariko bakaba batari bari ngo bamubona ahagaritse imwe mu makipe akomeye ku isi imbere ya za miliyoni z'abafana. Iyi ni inkuru ya Vozinha, inkuru y'umwana wakuye mu mihanda y'ikirwa gito cyo muri Cape Verde, inkuru y'umugabo wanze gucika intege nubwo yahuye n'imbogamizi nyinshi mu buzima bwe kuva ari uruhinja, ndetse n'inkuru y'umuzamu wahinduye amateka y'igihugu cye ku rwego rw'isi. Mbere y'uko aba intwari y'igikombe cy'isi cya 2026, mbere y'uko izina rye ritangira kuvugwa ku migabane yose, ndetse mbere y'uko miliyoni z'abantu zitangira kumukurikira ku mbuga nkoranyambaga, Vozinha yari umwana usanzwe witwa José Everard Dias. Yavukiye ku kirwa cya São Vicente, kimwe mu birwa bigize igihugu cya Cape Verde giherereye hagati mu nyanja ya Atlantique, hafi kilometero 600 uvuye ku nkombe z'umugabane wa Afurika. Ubuzima bwo muri icyo kirwa ntabwo bwari bworoshye nk'ubwo abana benshi mu bihugu bikomeye by'umupira w'amaguru babagamo. Nta bibuga bigezweho byari bihari, nta mashuri y'umupira yubatse neza cyangwa akademi zikomeye zari zihari, kandi amahirwe yo kugera ku rwego rwo hejuru mu mupira w'amaguru yari make cyane. Ariko n'ubwo byose bitari bihari, hari ikintu kimwe cyari gihari kandi gikomeye kurusha ibindi byose: urukundo rw'umupira w'amaguru rwari rwarashinze imizi imitima y'abaturage ba Cape Verde. Inkuru y'izina rya Josmil ubwayo ifite amateka yihariye ahuza Cape Verde n'ibihangange by'umupira w'amaguru byo muri Amerika y'Epfo. Umwaka w'1986 igihe isi yose yari ihugiye mu gikombe cy'isi cyabereye muri Mexique, Diego Maradona yari ari kwandika amateka atazibagirana. Diego Maradona nawe ari mu bakinnyi bafashije Argentine gutwara igikombe, mu gihe ku ruhande rwa Brazil hari umukinnyi witaga Josmil wari watangaje benshi kubera ibitego byiza yari yatsinze muri iryo rushanwa. Muri icyo gihe kandi nibwo umwana Josmil yavukaga muri Cape Verde. Se yari yarafashwe umutima cyane n'ubuhanga bwa Jorge Valdano ku buryo yashakaga ko umwana we yitwa Valdano nk'icyubahiro yamuhaga, ariko amategeko yari ariho icyo gihe muri Cape Verde ntiyemereraga gukoresha amazina y'abanyamahanga muri ubwo buryo, bituma uwo mugambi udashoboka. Nyuma yo gushaka irindi zina, umuryango wahisemo kumwita Josmil. Bakuye iryo zina ku mukinnyi wa Brazil wari warigaruye imitima y'abafana muri Mexique mu mwaka w'1986. Nta muntu n'umwe wari uzi ko imyaka 40 nyuma yaho uwo mwana azaba ari kwandika amateka ye bwite mu gikombe cy'isi. Nubwo yari afite izina rifite inkomoko mu mateka y'umupira w'amaguru, ubuzima bwa Josmil ntabwo bwari bworoshye. Ababyeyi bakoraga cyane kugira ngo umuryango we ubashe kubaho. Se yari mu gisirikare, mu gihe nyina yakoraga kenshi kugira ngo afashe urugo. Kubera iyo mpamvu, igihe kinini cy'ubwana bwe kimaze kwa sekuru na nyirakuru, abantu bamugizeho uruhare rukomeye kurusha abandi bose mu buzima bwe. Nibo bamureze, nibo bamwigishije indangagaciro z'ubuzima, nibo bamutoje kwihangana no gukomeza kurwana ku nzozi ze
nubwo ibintu byaba bikomeye gute. Mu myaka yakurikiyeho Vozinha yakunze kuvuga ko abasaza ari bo bakoze byinshi mu buzima bwe kandi ko ibyo yagezeho byose bifitanye isano n'uburere n'urukundo bamuhaye. Nubwo batakiriho yakomeje kubitwaza nk'imbaraga zimufasha gukomeza urugendo rwe. Nk'abana benshi bo muri Cap Vert, Rosemary yakuze akina umupira mu mihanda no mu bibuga byoroheje. Yakundaga gukina n'abana bamurushaga imyaka ndetse n'imbaraga, ibintu byatumaga kenshi atsindwa cyangwa agakomereka kubera ko yari muto kandi ananutse kurusha benshi muri bo. Rimwe na rimwe yatahaga iwabo ababaye cyangwa arakaye kubera uburyo yabaga yakubiswe cyangwa yatsinzwe. Icyo gihe nibwo bagenzi be batangiye kumushinyagurira bamubwira ko buri gihe iyo ibintu bitamugendekeye neza ahita asubira kwa nyirakuru kujya kurega. Mu rurimi rw'ikinyaportugal ijambo Vozinha risobanuye nyogokuru muto cyangwa umukecuru muto. Icyo cyari igitutsi cyangwa urwenya rw'abana bagenzi be, ariko uko imyaka yagiye ishira niko iryo zina ryamufashe rikamugumaho. Nyuma yaho ubwo yari amaze kujya gukina muri Angola agasanga hari undi muzamu witwaga Rosemary, yahisemo gukoresha iryo zina rya Vozinha ku mwambaro we kugira ngo batamwitiranya. Icyo cyemezo cyoroheje cyaje guhinduka ikirango cye cy'ubuzima bwe bwose. Uyu munsi abantu bake cyane nibo bazi amazina ye yose ya Rosemary Jose Everard Dias, ariko kuva muri Cap Vert kugeza muri Amerika, kuva muri Amerika kugeza muri Amerika y'Epfo, isi yose izi zina rimwe gusa Vozinha. Mu mupira w'amaguru si buri mukinnyi wese ugira amahirwe yo gukina mu makipe akomeye cyangwa muri akademi zizwi ku rwego mpuzamahanga. Hari abavuka bafite inzira yoroshye babonamo amahirwe yo kwigaragaza. Vozinha yari umwe muri abo bakinnyi. Nubwo yari umwe mu bazamu beza ku kirwa cya São Vicente aho yavukiye akanakurira, yakomeje guhura n'imbogamizi nyinshi. Ikibazo cyamukurikiranye kuva akiri muto ni uko abantu benshi bumvaga ko adafite uburere buhagije bwo kuba umuzamu ukomeye. Abatoza bamwe ntibamubonagamo ejo hazaza, abandi bakamwirengagiza burundu. Bamubwiraga ko atazigera agera kure muri uyu mwuga, ariko nubwo ayo magambo yamukomeretsaga ntiyigeze areka kwizera ubushobozi bwe. Mu mutima we yari azi ko umunsi umwe azabona amahirwe yo kwereka isi yose ko bari baribeshye. Yatangiye urugendo rwe rw'umupira muri Batuki FC, imwe mu makipe azwi muri Cap Vert, mbere yo kwerekeza muri Menya, aho niyo yatangiye gukura nk'umukinnyi no kubaka icyizere cyo kugera kure. Ariko uko imyaka yagendaga ishira yarushaho kubona ko kugira ngo agere ku rwego rwo hejuru byamusabaga gusohoka mu gihugu cye. Byari icyemezo gikomeye cyane ku musore wari warakwiye hafi y'umuryango we n'inshuti ze. Gusiga igihugu cyawe, umuryango wawe n'ubuzima wari usanzwe umenyereye ntabwo ari ibintu byoroshye, ariko rimwe na rimwe inzozi zisaba ibitambo bikomeye. Nuko Vozinha afata icyemezo cyo gutangira ubuzima bushya hanze ya Cap Vert, yizeye ko ariho amahirwe ya nyayo amutegereje. Urugendo rwe rwamugejeje mu bihugu byinshi bitandukanye. Yakinnye muri Angola, Moldova, Chypre, Slovakia ndetse no muri Portugal. Buri gihugu cyamuhaye amasomo mashya, buri kipe yamwigishije ikintu gishya, kandi buri rugendo rwamwegerezaga buhoro buhoro ku nzozi ze. Ntabwo yari umukinnyi uvugwa cyane mu bitangazamakuru, ntabwo yari afite amasezerano y'amafaranga menshi cyangwa ibyamamare bimukikije, ahubwo yari umukinnyi usanzwe ukora cyane buri munsi, ushaka gusa amahirwe yo gukomeza gukina no gutera imbere. Amakipe yose yanyuzemo, igihe yamaze muri IL Limassol yo muri Chypre cyabaye kimwe mu bihe by'ingenzi mu mwuga we. Aho niho yatangiye kubaka izina rye nk'umuzamu wizewe kandi ufite ubunararibonye. Yamaze imyaka myinshi akina imikino myinshi kandi afasha ikipe ye kugera ku ntsinzi zitandukanye, ariko nibwo yari amaze kugira kariyeri nziza kandi wavuga ko yaratangiye gushinga imizi nubwo isi yose itari yakamumenya. Byasabye imyaka irenga 20 yo gukora cyane, kwimuka igihugu ku kindi no kwihangana mu bihe bikomeye kugira ngo amaherezo izina rya Vozinha rizumvikane ku rwego rw'isi. Hari inzozi imwe yari yarashinze imizi mu mutima wa Vozinha kuva akiri umwana. Iyo nzozi ari ugukina igikombe cy'isi. Nk'abana benshi bakunda umupira, yakuze yitegereza ibihangange by'isi bikina kuri televiziyo, akibaza niba umunsi umwe nawe yazahagera kuri urwo rwego. Ariko imyaka yagendaga ishira, izo nzozi zagendaga zisa n'izigenda ziyoyoka. Yageze ku myaka 30 nta gikombe cy'isi arakina. Yageze ku myaka 35 ibintu bikomeza kubuko, ndetse ageze ku myaka 38 benshi bari bamaze kwemera ko amahirwe ye ashobora kuba yararangiye. Mu mupira w'amaguru imyaka 40 iba ari imyaka benshi baba batekereza kurangiza umwuga. Abakinnyi benshi baba bamaze gusezera cyangwa bari hafi kubikora. Hari ibihe na Vozinha ubwe yigeze gutekereza ko igihe cyo mu ikipe y'igihugu gishobora kuba kirangiye. Yumvaga imyaka iri kugenda ishira kandi amahirwe yo gukina igikombe cy'isi akomeza kuba kure. Ariko nubwo yageze kugira ibyo bitekerezo, hari ikintu kimwe cyamubujije gucika intege. Hari ijwi ry'imbere muri we ryamubwiraga gukomeza kurwana no kwizera ko ibintu bishobora guhinduka. Maze ibintu bitangira guhinduka mu buryo butunguranye.
Cape Verde izwi nk'igihugu kigizwe n'ibirwa biri hagati y'inyanja ya Atlantique gitangira gukora amateka. Ikipe y'igihugu itangira gutsinda, amakipe yarasanzwe afatwa nk'ayikomeyeho. Abakinnyi batangira kwizera ko bishoboka, abafana batangira kurota ibintu batigeze batekereza mbere. Buhoro buhoro isi itangira kureba Cape Verde nk'igihugu gifite ubushobozi bwo gukora ibitangaza. Urwo rugendo rw'amateka rwageze ku musozo mwiza ubwo Cape Verde yabonaga itike yayo ya mbere yo gukina mu gikombe cy'isi. Byari ibihe by'amateka ku gihugu cyose, abafana bishimye, abakinnyi bararira, igihugu cyose cyishimira intsinzi yari imaze imyaka myinshi itegerejwe. Icyo gihe Vozinha yari afite imyaka 40. Ku bantu benshi iyo myaka ibisobanura iherezo ry'umwuga, ariko kuri we yari intangiriro y'igice gikomeye kurusha ibindi byose mu buzima bwe. Inzozi yari amaze imyaka myinshi aharanira zari zigiye kuba impamo. Tariki ya 15 Kamena umwaka wa 2026 ku stade Atlanta yari yuzuye abafana baturutse impande zose z'isi. Ku ruhande rumwe hari Espagne, imwe mu makipe akomeye kandi yubashye cyane ku isi. Ku rundi ruhande hari Cape Verde, igihugu cyari gikinnye umukino wa mbere w'igikombe cy'isi mu mateka yacyo. Abasesenguzi benshi bari bamaze kuvuga ko Espagne iza gutsinda byoroshye, bamwe bavuga ko Cape Verde ishobora gutsindwa ibitego byinshi, ariko ibyo byose byari bigiye guhinduka. Umukino ugitangira, Espagne yatangiye gusatira cyane. Ku munota wa 12 Ferran Torres yabonye uburyo bwiza bwo gutsinda igitego. Yashose umupira ukomeye ariko Vozinha awukuramo. Nyuma y'iminota mike Pedri nawe abonye amahirwe meza cyane. Abafana ba Espagne bari biteguye kwishimira igitego, ariko umuzamu wa Cape Verde yongera gukora akazi gakomeye. Ku munota wa 37 Aymeric Laporte atera umutwe ukomeye cyane, umupira uwajwana mu izamu, ariko Vozinha awukuramo mu buryo bwatangaje abantu benshi. Icyo gihe byari bimaze kugaragara ko hari ikintu kidasanzwe kiri kuba muri uwo mukino. Espagne yakomeje kugenzura umukino no kurema uburyo bwinshi bwo gutsinda. Yagize uguhanahana kwinshi mu kibuga, amashoti menshi ndetse n'amahirwe menshi kurusha Cape Verde, ariko buri gihe iyo umupira waganaga mu izamu hari umuntu umwe uhagaraga hagati y'inzozi za Espagne n'igitego. Uwo muntu yari Vozinha. Mu minota 90 yose y'umukino yakoze saves 7 zikomeye, 3 muri zo zibara amashoti yakorewe imbere mu rubuga rw'amahina. Imibare y'uko abakinnyi bitwaye mu kibuga yerekanye ko yabonye amanota 9.7, amanota menshi kurusha ayigeze ahabwa umuzamu urengeje imyaka 40 mu mateka y'igikombe cy'isi. Kuva imibare nk'iyo yatangira gukorwa n'ikinyamakuru K-SportsCentre cyandikirwa mu Bwongereza, abasesenguzi batangajwe n'uko yari akomeje gukina ku rwego rwo hejuru afite imyaka 40. Abafana hirya no hino ku isi batangiye gushakisha uwo mugabo wari waje guhagarika imwe mu makipe akomeye ku isi. Iryo joro ryose ryari rya Vozinha. Ubwo umusifuzi yavuga ko umukino urangiye, stade yose yahise iturika ibyishimo ku ruhande rwa Cape Verde. Amanota ya nyuma yari 1-1. Ku ruhande rwa Espagne byari amanota 2 yari atakaye, ariko ku ruhande rwa Cape Verde byari nk'intsinzi ikomeye cyane. Abafana bari bari kuririmba, kubyina no guhobera abo bari bari. Abakinnyi bo mu kibuga basiganwaga bishimira amateka bari bamaze gukora, ariko hagati muri ibyo byishimo byose kamera zafashe isura y'umuntu umwe, yari Vozinha. Mu maso ye hari amarira menshi. Ntabwo yari amarira y'umukinnyi wishimiye gusa amanota yari abonye, yari amarira y'umuntu wari umaze imyaka myinshi ategereje uwo munsi. Nararize kubera sekuru na nyogokuru. Abo bantu bombi nibo bamureze kandi bamufashije gukura, nibo bamwigishije indangagaciro zamugize uwo ari uyu munsi. Ariko ikibabaje ni uko batari bariho ngo bamubone akora amateka ku rwego rw'isi. Iyo yatekerezaga uburyo bari kuba bishimye iyo baza kuba bari muri stade, amarangamutima yaramurenze. Hari n'undi muntu wari mu mutima w'uwo munsi, cyane ko aza kumushyigikira muri Amerika. Ikibazo cya viza n'ikiguzi cyayo cyari cyatumye bidashoboka mbere y'umukino wa Espagne. Nifuzaga ko mama aba ari hano. Aya magambo yakoze ku mutima y'abantu benshi ku isi. Inkuru yakwirakwiriye mu bitangazamakuru no ku mbuga nkoranyambaga. Abantu benshi batangiye gushaka uburyo bamufasha kugira ngo nyina aze kureba umupira. Nyuma y'iminsi mike gusa ikibazo cyarakemutse. Viza yarabonetse, ingendo zirategurwa, maze nyina wa Vozinha ategura urugendo rwo kujya muri Amerika kureba umuhungu we akina igikombe cy'isi. Byari n'igikombe cy'imyaka yose y'ubwitange no kwihangana. Mu masaha make nyuma y'umukino wa Espagne, ubuzima bwa Vozinha bwarahindutse burundu. Konti ya Instagram yari ifite abamukurikira bagera ku 50,000 gusa. Mbere y'umukino yahise izamuka igera kuri miliyoni nyinshi mu gihe gito cyane. Abakinnyi bakomeye ku isi batangiye kumuvugaho. Paul Pogba yamushimiye ku mugaragaro. Ibinyamakuru bikomeye nka Al Jazeera, BBC, France 24 byo mu migabane yose byanditse inkuru ze. Televiziyo nyinshi zirangajwe imbere na BZM na Sky Sport zamugaragaje nk'umwe mu bantu bakoze amateka muri iki gikombe cy'isi. Ariko ikintu gikomeye kurusha ibyo byose ntabwo cyari umubare w'abamukurikira cyangwa kuba yaramamaye. Ikintu gikomeye ni ubutumwa yahaye abantu benshi. Yahaye icyizere urubyiruko rwo muri Cape Verde, yahaye icyizere Afurika yose, yahaye icyizere abantu bose babwiye ko batabishoboye, ababwiye ko bakuze cyane cyangwa babwiye ko inzozi zabo zitazigera zigerwaho.
Vozinha yatangiye umupira w'umwuga atinze kurusha benshi. Yanyuze mu bihugu byinshi, ahura n'ibibazo byinshi kandi akora urugendo rurerure cyane mbere yo kugera ku rwego rw'isi, ariko ntigeze areka kwizera. Ariko amaherezo afite imyaka 40 yabonye umwanya wo kwereka isi yose icyo kwihangana ishobora kugeraho. Ku kirwa gito kiri hagati y'inyanja ya Atlantike, hari umwana wigeze gusekwa n'inshuti ze kubera ko yajyaga kurega kwa nyirakuru iyo yababazwaga. Bamuhaye nickname ya Vozinha, bisobanura nyogokuru muto. Icyo gihe nta n'umwe muri bo wari uzi ko iryo zina rizagera ku rwego rw'isi. Nta n'uwari uzi ko uwo mwana azahagarika Espagne mu gikombe cy'isi, agahindura amateka y'igihugu cye kandi agatera amarira y'ibyishimo miliyoni z'abafana. Iyi si inkuru y'umuzamu gusa, ni inkuru y'icyizere, ni inkuru y'urukundo rw'umuryango, ni inkuru y'umuntu wanze kwemera gutsindwa n'ibihe cyangwa imyaka. Kandi hejuru ya byose ni inkuru y'umugabo wahinduye amateka y'igihugu cye akoresheje kwizera, kwihangana n'urukundo rw'umupira. Ni inkuru ya Vozinha. Njye mwumvaga ni Joyce Gakumba. Mwakoze kubana natwe. Bivuga kurikirana imbuga nkoranyambaga zacu, like, share, comment na subscribe.